Mama, ari kwese ibyo birwara byose urabona ibyo bintu niyo umuntu yabifata yabifata ijoro rimwe wagiye ukora ibintu watekereje ko nk'ubu ngubu reba ntago twahuye umbwira ngo ndi umugabo mwiza sinkunda umwana wawe ubuse sinarinzanye nakaji kukumwa urampora icyo ko wambabariye kwera wambabariye twahuye nkubwira ngo urimo umugabo mwiza rero wa mugabo mwiza nakubonagamo nuba ahari ntago nkimukubona oya n'ubu ngubu arahari nuko utari kureba neza satani yari kugiye mu maso Mama kuzamuka wambabariye kwe wambabariye reka nkubwire karimo ntago ndi buno bugore buzerera hano hanze wiboneye nakwakira mu rugo rwanje ukaza kungaraguza gati ariko nange naciye bugufi ni namakosa nakoze nabagabo bagenze banje bacu sibyo twagiye tunwa kamwe tukabyara tubiri tuba dutanu ciduka maraye ariko nahandi hantu kabisa ahari ho hose ntago bindeba ntanubwo mbishinzwe ntanubwo ngiye nkeneye umugabo meze nkawe akakanya nakubwiye ngo mvira mu ngungira umwana umukunda miki none sinago twiyemeje ko tuzamutunga n'akwembe twabisesheje oya nago twabisheshe ahubwo mu mutwe wawe niho hari mikibazo wakihanganye kwe kibazo kiri mu mutwe wawe ugenda uvuga kuri bugaruke ntugaruke oya nange byanunka nabikubwiye ko byanungwe kari mu ndanda kwiyamye nta nubwo nshaka kumva ibintu mbira ndakwiyamye mvira mu umva basi ngereka mubwiye ku mutima wanje uru wambe agacupa kakaba ka kabiri niba agacupa kagusimbuye kakaba ka mbere umunsi umwe niwe wakubuza kwihangana umva umunsi umwe wavamo iminsi ijana kuri wowe waretse kubikomeza ndabikomeje ndanavuze ngo nyine banza wumve basi akujya ngo ngendere aho nga waretse tukarya kanyuma basi karya mabyi umva gakubitwe n'inkuba gahambira ndavuze ngo mvanire ibihanga mu rwo nta mugabo utagira amenyo nkeneye wanga ubonye ko mvanira Niko! Umva banumbishimanje wagakubitwa n'inkuba wari wowe urumva ikintu nutse urumva ikintu iryo ni isebanya ryo ku mutima mu bitekerezo ndetse no ku mubiri nimba ngututse ndamaze ubundi suri igiki kitagomba gutuka hanyuma uzi ko hari itegeko rirengera abagabo warurize esha umugabo mganga bafite itegeko rimwe umeze ugere uwo mudaho Genda mvira ahangaha aha ni iwanjye ubyibuke ni wawe ari kumenye ko nanjye ndi umugabo wawe noneho umugabo w'umwinjira akwisika ibyo umugabo w'umwinjira mayimo bakasi y'umwanda hanyuma se ubundi abagabo bose baba hanze ngomba kwinjira kuko ninjiraga mu abandi binjira mu nzu bubatse ubwo turi ibyo ariko byawe wumve neza nawe yuba murayikodesha ntayo wubatse rero ariko wagereka ariko ndayishyura urayishyura ariko ntabwo mufasha umfasha iki ibiryo murya ntabwo mbiha harya amabyika ry'umuriro wasanze tutarye Ndamabyimbye n'umuriro. Sasa wowe ujubye ibiryo noneho. Genda ibiryo nyine. Wumva ukuntu ndagukunda. Hari ubwo rero nagutuka nabi ariko wandishije amabyi, wandishije umuhoro, wandishije umuriro. Reka nkubwire. Ibi bintu Imana irimo irabyandika ariko igitabo cy'Imana kirimo kirandagara. Imana na bene wanyu zibaho. Akwizeho Imana iba. Wowe uhazi yisange mvira mu rwego kuko uri kunyikururaho nakwirukanye urambaye. Erega ndagukunda mama kuri. Genda ujye kazamuka hamanuka hanyuma ntanubwo wakumvikana nanjye ntabwo numvikana nawe ntabwumvikane mfitanye nawe genda aho waraye kari mu nda kandi nakubwiye aho naraye nta nzu narayemo ni mu kabari hanyuma ku kabari ko sinzu ako kabari ko sinzu oke basi tugire kaka nige kamwe basi kandi reka nkubwire kari banza wumve bayinereye kamwe kanyuma yenda nkarya uri kuno ariko nkarya agaki kakandu uza kunkeneraho amabanga yacu se ntago ukiri umwinjira wanjye nayo njye kuvuga ngo ntago ukiri umugabo wanjye kandi urumwinjira ntago ukiri umwinjira wanjye nagufukuje genda se niyo naba ntera utuntu tatatu biri se naba mbaye umugabo tubiri nako nimba watugezagaho nashaka byumve ndi kuvuga ibintu by'ukuri nyine kunsebya wakamejeje basi nsezera basi bye Bye ndakusezeto ayasigaye nayarobora munzana hibyo bintu tumu kugenda gakubitwa n'inkuba mvira ahangaha nanga imbwa nkahura nazo wahuye nanjye wakimwa wawe genda wagishishe mvuye karya rugo yego mabusha
Chachiri indi karyara ubwo vuba ihitiza hangara. Ega fani, kanze muhamagare. Ego sha. Umva. Chachiri undi mukozi aho ngaho udatesha umutwe, umuntu umukozi inyura aho ngaho urugo rwo udafite ubwenge utazajya ubaza ibintu byinshi cyane. Uzajya ukora nk'ibihumbi 10 ku kwezi. Ego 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 reka nari ntwaye batangonga batangonga afanda tanya ni cewe he batangonga modo kwa jamu barazi ko mu nke se kamjiho kwanza ari kyo basi nshaka kubwira iki gipangu cy'abantu ni cewe we Ce? Injira we. Ku mukozi urashya gutu ubu ngwasa we nati kwinjira. Kandi ngiye ngo ninje. Ubu injira he? Nakiri ibibazo. Hano ni muri stade. Ngakasana Yesu. Mese wewe hano urumwe. Yo ni we mukozi wanzaniye. Eh mabusha, ndiro wa mukozi ngiye. Ninjira mu nzu tuvuga n'abazi. Mu binjira mu nzu nta uwo ni wowe hano wakora. Injira mu nzu uri mu gutima. Usi ngwe shinzwe iki aho? Ni mu karyasi mugenzi wawe. Kozi barazira. Mwinjure mu nzu tuvugane mumvane hamagara. Eh. Akuri mwiza. Eh we. Si ngoza bakimara. Iki suri. Ako mwinjure mwakungu. Kari burata sheri icara nga. Hagoroka senyi ujye kwicara hariya ninde ukwicaje aho nga. Ese mabuja ni nicara ni numwe. Ntabya yuse so mwicara hariya. Ako iki kintu gishobora kuba cyarakuzengereje. Nta muco kigira. Ko kingana nibwo bugo ryigifite. Tureke ibyo ntaga ibyo bituzanye hano. Turukane n'ikigo ryonga. Ngo iki kidutakariza umwa ngo rwo iki ki? Ni ukuntu uri kuzengereza umuntu uri icara hano utagomba kwica. Nibi bari ya bosi wo muri icara. Sibambwiye kuri umukozi. Musibaho ngaho ariko mbabwira icyo mbinjirije mu nzu. Umva wowe. Wowe urabizi akazi kabaga hangaha. Yego. Mutumye undi mukozi kugira ngo umwajya rero umwana ndakore akazi kaha mu rugo ninde ureba umwana ngiye mabuja akusera umwana rero ubundi wowe uko bitebya umwana uramubu rero udafite eh ngo bari ngo barero umwana ariko mujye mundebera umva reka uyu mwana wawe reka nkubwire iminsi itatu yabihagijwe twa mujyana munsi beho mwagegerana uyu muntu ntabwo yarera umwana ariko si we ni we wambuye ndakubwiye icyumweru cyabagejeje bahita bamujyana iwawe umaze icyo umwana wawe uzire wazi ibyo ntabwo uri kumva ko ari kukuzibisha wowe ubundi mwebwe muzabana gute muri uru rugo mutumvira yego wowe nturabona umwana ntuzi nuko asa ntuzi niba ari umuhungu cyangwa ari umukobwa washaka gutanga uburere witonde batubwira ibyo bashaka kutubwira se byo wasa utangiye kwitondesha umuntu amaze iminota ibiri ahangaha witonde nyine none se ikibazo kirimo kwitonda ni iki ubundi umukozi nasabye ni wowe cyangwa ni n'undi muntu wayobye ntabwo ahubwo umukozi nsanze aha ni wowe iyi nzu ngengera aramuzibe nakujana kusheri ha kamubwire wa rugo ryo eh ni umwinjira kashiri ndakumvishe nase kashiri simumvishe kinjire mwirimbe nawe ire cyo gukundira hatashiri nako mabuja kandi iki kintu nzakica bazagufunga reka kugira ngo ukunde akazi ugomba gukunda no wakaguhaye sasa nibyo bituma akazi kagenda neza twibwirira hata nacyo wowe uzajya urera umwana njewe wowe ariko se mabuja waretse nkarira umwana kari gifite uburere koko uyu nguyu niwe bamenyeranye nanjye twamenyera none uramenyera n'umuntu mutareshya ariko se bite byawe wabanje ukitonda nge nkavugisha mabuja mabuja ngiye twamenyerana ngiye buriya ntago bijye afite igihe kinini kumenyana n'abana kandi ndakwirukana utarakora wowe cyane kabisa navuze ngo uri yazajya rera umwana kuko niwe bamenyeranye nawe ukora kandi kazi kose kaha ngaha mu rugo akahe kazi ubona ntaguza akazi ko mu rugo musore oya reka tujye tuvuga akazi kugira ngo ejo n'ejo bundi utazasanga ntangiye ku kazi nakora utazasanga no gupfubura byiyongera gapfubure bene wanjye kandi ntabwo byari mu bintu twumvikanye muri konti nyine upfubura iki umva uwo muntu ushaka guhereza uburere arashaka guhereza hari igihe birya bibaho reka tukajya twiringiza ibibazo biba biri mu miryango iyo tuje gukora hano tuba tuje gukora akazi kose
kari mu miryango nitwe ye tubyirengagize babuje ngende agira umbwira kazi tumenye ngo ndakahe babuje ngiye ratubwo mukansanzwe nkazi sheri ko mabuje mu kazi ko mu rugo harimo umva akazi kazi waritse akambira kazi ngende nzango mabuje ratambwira mu kazi ko mu rugo bwo harimo gukora isuku nabyo birimo harimo gucukura imisarane ngurange ko si bizibe ndabwira waritse mabuje katubwira gukoropa koza ibyombo guteka gufura kuvoma igihe amazi yabuze gukubura igipangu cyose ukagikesha no kurarironda bimenye kazi muri make bwo ni isuku iki kintu guteka gukoropa koza ibyombo kurya mujye nyine ni isuku irimo cyane semana hari urugwabonye rutagira isuku muhaguruke mu mvimbere mugende ngira nje kukwereka hari musoro mutandarahe urara rwose uzahabona nase uje mu rugwa rudafite aho uzagira Bo, era hirya. Ibi ubu nzabishobora. Watsuki? Abe. Vaya hano shu. Icara rafafu. Bo, uyu munsi tujye kwiga imibare. Mhm. Tujye kwiga iki? Imibare. Okay. Imibare urayizi neza? Eh. Urayizi neza. Tujye kongera tuyisubiremo turi kuyiza. Baramutse baguhaye imigati 10. Bakakubwira ati muri iyo migati 10 umehe 5 n'umuturanye umuhereze 3 nkongere hi 2 kuri ya 5 wari wampaye wabusigaranye ingahe iyo migati banzi yizane nyirigenda ndayimenya ndi kuyirya ikibazo cyawe ntago mvuze ngo kuyirya mama wampaye migati 10 akambwira ngo ningu wowe nyiguhereze nkayiguha yose ukampaye 5 ugatuhereza n'umuturanye migati 3 none kuri 5 wampaye nkakongera hi 2 wabufite ingahe sibye kumbiriza ubwonko wabikubwira ibyo bintu wabimenya aho cyane ko nubwo nuri debe nka nyoko uvuze eh unavuga ngo uri debe nka nyoko romena pana wowe ngo iki navuga ko umuhanzi wo muri Kongo witwa nyoko nyoko nako nakwirukanisha cyanabyo mese basi nako okay ufite imigati 5 bas 5 suri kuyumva ukama 3 umuntu umwuka muhereza humwe hagusubiza 2 kongera ukampa 2 wabusigaranye ingahe se sibye kundushya wa mayingero zifate kugizongera wabazi wabazi suru okay kandi muri kwa mugani tubareka aya masahane ari imigati umugati umwe imigati 2 3 4 5 Muno akira ndayiguhaye Nasa masana avuyemo imigati utewe Ni urugero ndi kuguhereza Izo ngeza ntago zibaho Urami ingero z'imigati kwa mama sahani Okay No tubare ko Izingiza ari keke. Izi keke ni sheshatu akira zino keke, sibyo? Nana sama safura vayemo keke bitumana ya. Ako se wakwimagine ni ngombwa umuvuge kwa basafura vayemo keke. Wewe wakugira ngo uyimagine i safura ari keke, ubwo tumbwiye kuyirya ubwisafura wayeke. Uri debe wacyana no kukubona gutya wungana nta bwenge habe na buke. Imagine nyine ko ntabwo umubwiye ngo ihekenye. Imagine ko izingiza ari keke nyine. Iyi ni keke, sibyo ya donut. Ya indi ntoya y'ijana. Iyi ni ya 50. Ono inia keke nini ya 200 sibyo uri kuzibona noneho we irengagize ko atari keke nyine ndwara amasafuri umve ko ari keke akiri keke amahanga izi ni keke sheshatu maho keke eshatu ngira ngo amasafuri areke kumbwira keke kuko izi si keke nyagasani yezwe nakubwiye ngo aya amasafuri imagine yuko ari keke turi kwiga wowe wakwimagine wakugira ngo imagine keke ufite amasafuri wabimagine Ewe nanu kuri umuntu cyako ntabwenge akira amasafuri yawe nyine nimbwiye ngo ngwasaka Okay no nacyo tujye kwimajuna ibindi bintu baguhaye urumva amasahani 3 ari inyama 3 uri kubyumva Izo nyama zimbwira ndi kuzirira ko ndi kureba isahani inyama ziri Okay iyi ni isahani imwe iyo ni ya 2 iyi ni ya 3 sibyo Hano hari inyama imwe hano hari indi nyama hano hari indi nyama Nyama se ndi kwirira ko mfite isahani Okay reka nzishyire mu nazi Tubare ko ingeri nyabimwe, sibyo? Ariko bari bubarabwi. Amanyama 2, amanyama 3. Singaya. Sa amanyama 3. Ibuye se niyo nyama. Wowe wakugira iki?
ngiye ngo mbirye narye ibe nkarimira. Oka ukwiga isomo ryo munsi rarange subira mu nzu wajye pumba. Aba bagenga kukwiruka no ranzanira amabuye ngo nk'inyama. Yakusofa yo wose bino byumwe. Aya masani tumaze kugira isomo ry'inyama ajya kwibuza rwa. Eh? Uwe. Inyama mwigiye uzireze. Chapa ngende ucyangwa. Basi mukagira imana. Ako rero ibi bintu ni ibibazo kuri kwimana. Nje bambwiye ko nje gukora. Nago bambwiye ko nje kumucakara. Naga yamasanje amaze kwiyoza mukanya. Wongiye kwiyoza wapfa. Nonje nkaze sindi kwisubira mudakora akazi kisubira mu kisubira. Bamembera gukora akazi nti bamembera kugasubira. Ngaho nuno ari kibari usezeru. Aya. Mbare nkubwira wa mugasore we ntazi nuko. Umva nkubwira umva nkubwira huko. Nubundi sinzi mama naje gukora mu rugo nta munyamurenge ukora mu. Eh gukora mu munyamurenge uri mu munyamurenge burya. Cyakoze niwe munyamurenge mbashije kubona. Ngaho mbwizukuri. Uzitukuzusa uri muri ayo muri iki. Uri kumfasha iki? Hano ni njyewe boss wawe ni njyewe uzajya ugwe. Wa boss wanje ariko wowe ni wowe umemba. Si njyewe ugomba gashanga. Ni wowe wamamagaje ni wowe umemba. Wowe nta burenganzira ufite bwo kuntegeka hano. Umva nkubwire. Njyewe hano ngomba gukora ibyo nshaka. Ibyo nshaka ni ibiki ni ibyo mpemberwa. Akazi nagakora ukazi. None se ngo reba amasani kuyanduje. Ariko kumbona nawe ushaka kwigumura nka babantu batoye umwami wabo. Kwigumura iki se? Kwigumura iki se nyine? Ndakubwiye ngo ngende uzore amasani vuba vuba tumaze kugira isomo ry'inyama. Naye ndakubwiye unayo noza. None ukora icyo ushaka. Mpamvu Jose hano ugiye musobanurire uburyo uri muri icaka zikaje. Eh? Wumfata nk'umwana wumfata nk'umukozi twese turi abakozi hano. Ngo nge nawe twese turi abakozi hano. Banza wabyumvishe. Nze nk'iyi amahanga. Ubundi nawe numva n'imibare uri muri igishuramwana iriya mibare ntiyiba. Icyo kintu nakimenye none. Eh none. Nta nubwira imibare ibaho. Hanyuma rero ushaka kuzana imibare yanyayo none. Nge imibare ndayizi nuko mari jije. Imibare cyane uyijyane mu byombo uyivana hanga. Ntabyo njyanye. Nge ndi profesi. Umva nkubwira ibyombo urabyoza. Enge roze byose. Ndarahe n'imbere y'Imana ibyombo urabyoza. Ntabyo noze. Urabyoza? Ntabyo noze. Nge urabyoza kandi. Ntabyo noze. Ubice cyawe. Jane za ugamena amasani ya mabuja sinye. Bite byawe. Mvara yo mbanze mubwira wagasore. Isahane niyo wagurisha imitungo yanyose mwayigura mwebwe. Wese wayigura? Nayo nagura twese nabo twayigura tumenyerera. Akusika nuko gasore mwana uziko kagiye kunshingana ihemba. Navuze ko ngenda wazibyombo. Hano ni njye uzajya kwandikira imibyizi nkavuga ngo uyu munsi urarangiye ndagusinyiye yuko ari njyewe uri buze kuguhembesha. Niba utari buze kujya koza bino byombo. Ndarangiye kabikamenya mu mwabaro urarutashye. Ngo eh eh mwitaku. Dore. Dore kumwitaku. Ariko bite byawe. Kuki ano masafuri se basi uziko nayo ndi kwinjira. Kuki amasafuri ko yari amasafuri 10 ngo mbona asigaye 6. Andi yagiye. Ho? Andi yagiye he? Ya hehe. Andi yagi nari ndi koza amasafuri 10. Ndi kubona 6 wayashyize. Ahubwo wayashyize. Urayagurishije. Ntuyagurishije? Uze ngo ama. Ntuyagurishije? Buretse gato. Mabusha ngwino hano. Buretse gato. Tugomba amasafuri angahe? Ahubwo ko aya masafuri atari 10. Ayo yandi wongeyeho wayakuye he? Wintungi intoki. Uretse no kugutunga intoki ngendaza no kukuvuna aho bwonga. Njya kwafata amasaha kavuyo. Njya koza bino bintu twigiyeho. Nyine basi winyigira wajye umenye kumuka. We polisi nubona yinjira n'uzamenye iki giye ko. Uzabaje kugufata ngo wibye imico yihenda. Fata vangu. Ikize. Rakuno kare kundeba nk'ipiro. Urajya koza ibyombo cyane byo huza. Uhamagaje indaya hano. Uru ruguruzanye imindaya. Weza mujya kujya. Ubu buretse njya kuri iki? Ngende umuzamuse. Eh. Ariko bite byakoze bamendera. Njyewe nshinzwe kurera umwana gusa ajya kurera umuntu gukomanga. Itonde we. Urera umwana uburere wamuhaye n'ubora. We. Utumuhamagaye hano yatubwira ibintu wamwigishe ko yabifasha. Ibyo wagiye kureba bari abagenzi. Wese wagiye kubarera. Njye kubona nikizana nyigira kwa kwanje. Nani kiri mu kazi kwari. Genda urebe umuntu uri gukomanga. Njyewe nshinzwe umwana gusa niwe ushinzwe kandi kazi ko mu rugo. Nanjye nshinzwe amasuku gusa. Ntabwo njyewe nshinzwe igipangu. Turaje. Uraje, ni ukuvuga ko uje kandi utagenda. Genda nawe kuzika uratagenda. Araje. Genda uzase. Genda umuzamu. Ko bahamagaye umukozi hano, bahamagaye umuzamu. Okay, ushaka koza ibyo mukajya no gukingura, okay. Ngo nguki? Umwana mwiza. Genda ufatanye. Atujya kureba amasahani yawe babu. Yo nkingura uwo muntu.
kandi aya masano menye ko bitarangiye. Ibi bintu ndibubwire mabushwagi. Menye ko ibi bintu bitarangiye. Ndakure basa ndakure uvava umuntu umara ko amagara uva mu rugo rwo gusunika. Ndakure umuntu guko ndagukubiti donge ushire wowe. Cyenda kuvuna kwetu. Ndakoreka ko imibare n'igisha umwana n'ano mbara rayize muri wowe. Wewe kuri kumwepa ngubu ngubu nguye. Akose wajukare mu naho uri kumva kare gukomanga. Riko ntabwo uri kumwumva. Waje kandi kitore. Kandi ibi bintu nibyo bizatumva bakwiruka. Akazi kawe uri kubura kugako. Akundi cyo twabika. Asike nawe turarakwiye myasi waje kumva umuntu nakuri kumva umuntu uri gukomanga. Urugi rwa mabusha narukuraho niho uragwishyu. Waje kumukingurira. Fata amasahane ugiye rwose yashyira hasi amasahane yanjye urashaka igiye shyira. Kandi ni wora yoza ndagira ngo mbikumenyeshe. Bazakobeje. Cyo bayandusha. Jya kureba ari ku muntu aravuga vuba ndabyanze. Urajye ntabwo ujye. Chaka kazi rero ubirego umuntu tore niko mwanze ikintu ni gute umuntu azaga komanga kamara amasaha ngana kuri ya hari ya muraha ngaho uyu nguye yenge yese wese ukingwe byakanga uyu nguye n'ubundi ukinzwe gukingura mereza telefone yangi iri hari ya nigendera mereza telefone kandi ntiwumva babuje rero uyu mpungu je do nako nyisoka yambwe ngo yaboza kumva ngo arafurika yabimbwira kose yambwiye none usiki yambwiye wanzane ya telefone mabusha bari bambara naguhamagara akira ngaho sura mbi bintu bavuga namu ndi kumubwira ngo bavuga ibintu bavuga kuri mabusha bivuga ndi kumubwira ngo zibyombo yanze bahanga ngo yaje kuba umugabo rango yabaye mwinje sinzi niba uzatunga abagabo bangahe sheri nako mabusha simbiza ahanga kwinje muri nyabarongo nawe muzamurebe uyu muntu urahanga ikintu gende umurebe yabaye iki kandi mwangegera mwe nzabirukanira rimwe muzamurebe umuntu uri hano tumurebe yabaye iki samaje eh akozi fata ubite bya wakinyabwoya yewe ukuntu urumeze mane kubuza utukana shyira ga plus tuvuga eh nga uje kunyigisha discipline muri no rugo rero ako ndebera none urunya mujongo none n'ukuntu utangiye kuza runyibishwa mvuka banze mubwire tuzi gende gakye hano ndica nka naki mane mwagiye mukora akazi kabaza nyimuka kuza muvuga ibintu bidafite 12 hano niho bandangiye arimo amaro icyangwa nagari hano hano nagari mu rusambane urabeho kandi wagicuka asumva se umva bro ko wagiye woroshye ibintu mane kuri umuje wa mugenzi wanje kushaka kunda buze niba ushaka kurwana mbwire nge nditeguye uramu ngiye kongera noza bite se shamu ah salam niyo ni sawo niyo mukozi wambiye ngo mushyashye suri hano naho uri kugenda nimye yubunika ryasigatsindwa n'Imana ha mukaje musize ubwo wowe ucigatimye yubo nawe nakubonye wowe windeba mfite imye yumenya ngo ahubwo n'igikontrolo kintu gipangwa nitwe banyiracyo ubwo twe turabakodesha abantu mutema wowe icyane rwose ahubwo usembira ukora hehe ngiye dure nkora hano Hano kuri uyu muryango hano kwa mabusha mwiza. Jereko twanarwana ariko kugira ngo uzumpangire ku gipango cyanjye. Ubu turimo ngo atari cy'amasasu wakoreje ndukavuga. Ariko gipango ni cyanjye. Jeho ni uvuze ndarasa bro. Kimwe bro. Nanye mfite coffee yanjye. Urashaka iki rero? Hari umundangiye kwa nari mu maroji. Hano harimo maroji. Ushaka gusambana? Kandi mwa bihungu mwirimwe mu rusigaye mu rwari imiteza. Izo ushaka iki? Igishoro ni coffee yanjye. Ushaka inzu, urashaka inzu. Ngiye nshaka rero gimo. Yo gusambaniramo. Ntayihari. Oya niyo kuryama mu. Uretse kugenda ariko mwanze batuvuga. Urashaka ryinzo? Ngiye nshaka aho gimanga. Hano harimo amazi akodeshwa. Ngiye kubona arimo amaroji. Sano se ku mayesikariye wa. Nuzi ubundi uje kwisambanya ko mbona uri wenyine? Hayi ndi n'icyana bro. Eko umwe n'icyana. Katurebe. Si ujona? Ego ko wa Rubenzi uno mukobwa uyu niwe mukobwa avugaga. Nambwiye ko ari kuri cya gikuzi. Ubuki? Kiriya gikuzi kira nicyo mvuga kiri mu muryango. Iki? Eh niruriye nibiya rugimbye nishashi ya biso. Niruriye. Ibyo bintu nibyo kuvona kera twoze twanga. Uzigu no rukozi bura rwiye mena nga. Nta muntu utaruzi. Uzikona ni nagize ngo ningi ufite ikibazo. Kumbe namwe yarabazingirije.
None se gwaje gukora ikikanda runi ndumukozi. Kiri bamamagaye buriya ushobora gusanga bagiye kukirukana. Uriya se? Eh ushobora gusanga bagiye kumwirukana niyo mpamvu nyine bahise bamuzanira undi mukozi kugira ngo bamukure mu kazi gake gake. Ariko abahungu murya nabi. Ariko no no. Ibyo kurya nabi cyangwa kurya neza we birakureba. Uyu mukobwa uri burye se singiye uri bumutamire wangu. Uyu mukobwa wa mahembe se meze nk'isatura akazi cyacyaze nawe. Uri burihandagaza pe. Ramubwire niba ari umukobwa uzanyanga. Nari ngiye kugwa roje ariko nayo nyiguhaye. Mane umva umva kugire blanka tukore birangira mane ngiye fite coffee yanjye. Ufita ngaheze. So bizi se. Nangaye nyine roje zanga zihagaze. Ngiye ngano kuri akari mu ndagaswe na gitatu mu gice cyo. Bakubwiye ngo hano ni muri ndagaswe. Nu am bere mbonyo musere w'uki. Nawo banzu. Mujane muri ruhurura niho mubera. Umva zi umva ino kubwira. Ndogiraga kombe wangu. Reka nkubwire cyo gipango njya kugikora. Izono kindaza kuzivuna n'injo. Manoroshye ibintu bro. Okay ni note ya 7 vuva mu mwereke icumu kihuse. Note ya 7. Kandi muri ibyo 7 ntago karaba kurimo ibyo byose mwako kandi mwihanaguza n'amashuka. Sinshaka kuza kumva umwanda wanyu uri ku mashuka yanyu. Se musaza umwana mukubiza 10. Nangiye gushira ibindi bintu. Uyu ni umwana wo kuri note mu 12. Oke mujyane muri ruhurura rero. Hari ruhurura ara hepfo ziba zifite kabyamana. Singiye kukubeshura mukozi wari mutsa mwirukanya. Niko kantu kahatari kaba kabaye mu isi bawo cyari. Nari nzi ko ari ngiye nyine umbonye no kuri kwima. Ako se uri umukozi buriya ntaje aryamana na mabuja. Haje aryamana no kukubera amakosa mu nyagire. Bakaba taramwirukana. Ni kibazo. Ahubwo ngiye numvishije iki kijya cyita mabuja ngo she. Eh kije kinyuzamo kikabimwishira gukanwa kumwe. Barahona shaka baryamana nanye ndabakeka. Eh. Nyamara wasanga maturu yarariwe. Hari ukuntu njye ndebutumwe. Uka tumenyetse duke. Uka twirengagiza ariko dufite antu tuganisha. No ura musoro uburyo ngire kintu gipango bayikarakase. Wagira ngo iki gipango ni cyase. Kandi n'uburyo iranza yinjiramo cyangwa n'uburyo yirazamo. Ahubwo giye njye mbonazanamo nibindi bintu. Nese buri amabuje yamufatishije iki? Ahubwo nange iryo banga n'iryo nshaka kumenya kuko nange mabuja yamufatishije igi kuko ngo kagira ahubwo nange umekire utwo dukuru nange mfite mu mabuja no ndi eh okay nawe uri umukozi nako nyine nawe uri umukozi urambiye ko ucunga igipango nyine ndacunga igipango nk'umukozi okay atatubyana tubavumbura uzuza gitanga umwana ko muri adakuri nota 15 wanga utuzuza 5 byihure umva se basi ni nota mike ya urumva angahe nyine yakwite mu bitaro magana 5. Bitano n'utayuzuza kumanga. Hano nago urimo urabarisha. Yo hano sama message gukunda. Kangwe na 700 basa. Hakuno muhungu. Uziko cyangwa uri umumotari? Ko ya nayo ntuga kabye. Ni 5000 harima. Uragenze kuza gutaneze bisi ma. Kujya gusambana se. Ubuse nago ugiye gusiga ngaho urazicura. Ubu musonga cyangwa kwivura. Umva se nyine ubwire. Bino nayo yemeye wanga. Bitano wabyemeye. Bino nayo yemeye. Nabwo kandi minota 10 ntago yirenze. Nizere ko biyo. Imana ngende insaza. Kuganira bituma umuntu amenye. Nyine ariko utazarengera nange uga nawe ugatatika. Azarengera iki? Azarengera iki umukozi ko nta kamaro kandi abafite uretse gukora akazi. Rega natwe nk'abakozi twaranisobanukiwe. Hari uburenganzira burengera umukozi nkanje. Ko nyine nange ndi gushaka uburyo nafatisha akuzi. Usa nka zandagara ziwacu dusize. Ugerageza ubwo rwose ndere ntacyo bisaba. Akagushaba rwose. Kunumva wuje n'uriya n'ahantu mutandukanye. Oya njye ahantu tutandukanye njye mvugisha ukuri. Ako kiriya kiriyenza. Ase ko muvuga nk'abavumbusha. Wagiye ukura ukareka kuvuga. Wowe biye bibikureba wireba njyewe. Ase wowe tutagiye kubeshya undi niyo nsa nabi nabanze nkabesha. Mva nkubwire wa musore we. Utaza kunyibutsa umusore umaze iminsi biranga mu cyumba. Yaraje akoresha imbaraga z'umurengera niba ari umutingito yazanya ngaha. Avuna igitanda arenza aho nasimara ibomora we. Ese mwana ibyo umujama wahaye roje katanje wayihaye wampa icyumba nkikore ibyo nkora mayi minota mike ya konta nigenda bitanu ni minota 20 ako nyose boze kwiri minota 20 mana waje umfata amafaranga ya gaciro mayi nyindi minota 20 wangu urashaka minota ingahe wowe sinje mana no munsi wose bro umunsi wose kumbe bitanu ya muri ruhurura we nani umva se mubwire umva nyine basi mubwire basi nkuta gasaka isa imwe nago irenze cha windaburiza mayi ntago ndi mwirenze ntago wasanje ko ngenza neza mwese mvugire uri akira gikarita asumusha kukirukanisha kikava muri rura rugo eh uburyo none nakazi kacyo najya ngakora umushara ukiyongera yabigenza ako kantu niko nagerageje izina ry'impa nashakaga umuntu uzafatanya kukirukanisha eh nawe kira kubangamira ahubwo tutakitakurenga nibyo mba nakubwiraga wowe nuko usika kusika ribyo nubwo uri mu buru umunyabwenge Ciao, unwanga nkamu bitano fe. Ibyo nyine ibyo ngibyo bizavamo. Bizavamo. Wowe byirengagize. Ahubwo ubushatse.
Surprise! Tu rășiză nu numai capjaram. Am azi gândit ce? Este vorba de urinul de tingani. Da. Urinul de sirim. Am vom obișnui. Urinul de gocii drumul gori. Am vom obișnui arici cum fătia macu. Arici urinul cu șacam franga arici nu tăcor. Arici nu tăcor urinul cu șacam franga. Ah, gocam mizan. Voi vânzăm bazengo. Turi hanu du corici. Turi hanu cuvira caz. Iom tu șacam franga. Abiunvișe. Ei fugeau ei nici nici n-au gândit. Voi n-au cuvira șacam franga. Tunjaru cum urocan. Nesubhanu rewind. Hanuri fai. Hei, cum se convine baba? Acasajniu fi te nu conham afraga. Un bungi trece cu tine. Jeiwe, na bunimur. Un vișa ma curcui radio. Ma curungo, hari bine bijani ni mideri. Bia fashion bizarbi ramu farant. Ungo bazat cuara. Nine bashaka curunchingi bitenge bisha. Bashaka kujiri bitenge bisha. Ungo barima barashaka ba mama. Urumva aba mama bajyana bavuye hano ariko baba sirimo navuze rero shareka ngukure mu kazi ko kubaka ryasisha ngukure mu kazi ko kubukoze niyo mpamvu ugize umugore ngo urashaka kujya ngo mu Faransa oya ntagaruka kwigira umugore n'ubwo ngo dukorera amafaranga urumva niba bari gushaka abantu muri kibitenge bishya aba mama nyine ba muri kibitenge bishya bashobora kubikora kandi ntago na ahubwo dore akamwizana rya Yesu nande egira hano gira hano de guko akambara igitenge ni ko akambara no mupira usanzwe gira hano ndinde nda fata riko fata ese gira hano gira hano ufite gira hano usubire ku mbere hano bibintu bitakuri ariko rego sikubugira na kiki we nda kuskuri ikigore cyameze ubwano gira hano ariko ubuse ese witinya ese wese ni imwe mwizira hanga witinya witinya gira wagiye ndumuga Bana gumva nijwi rye ko rijya kuba icyo bagore. No iko namaze kubyambara tujye mukorikira. Ese gira aho. Ndekura we. Ufite umujinyi uri kubise. Umwana tuzamwita Mario. Ariko gira hano. Ndekura we. Igira hano. Ndekura ariko. Nyine gira hano. Gira hano twifotoze.
kugira ngo twohereze babone ko turi abakandida beza n'usuzajya kumurika ibitenge tari proud yo kubyambara weba proud yo kubyambara mva mubwire rero umuntu wamaye icyo kiraka yambwiye onze kumuriza amafoto ati wa mukozi iyi telefone nayitiye wa mukozi wambwiye noneho ngaho seka seka sibyo seka muri sinapu sinapu usuzi icyo ari cyo seka ese seka ase warite kuntegura wa nkoze utankora uzaje guseka uzajya imbere y'abazungu utari guseka umva niba udashaka ikiraka rero mbwira okay ntacyo ufite si foto gusa sari ibindi nda twagiye useke seka seka cyane ariko kwari twiza aha aha ngende cyangwa noneho rero sizi ntibirangiye nitwakora biyi myenda ntabwo birarangira imyenda rega ni ya mabuja oje ntabwo birarangira iyi ya mabuja se mabuja arahari se wehumura wigira ikibazo reka nkohereza amafoto abanze mbwire niba yashimye ubusa ugiye gukora imyenda kanga katayashimye umva twari rutinganye uru rutinganye oya nta butinganye no gushaka amafaranga butinganye se nje ngiye kumwohereza mbwire niba yayikunze n'abatayikunze turafata se byo mabuja ariko dusanze mu myenda ayaye to iki ehe mauja wabonye njye nakubwiraga do nga basohotse mu nzu yabavuye kuryamaniramo umva imikasiro basizemo ikindi kintu ukibaza impamvu twambaye iyi myenda do niwe wabimbwiye yambwiye ngo tuyifate tuyambare tuyifotorezemo niturangiza twike tunishuke njye nabi ibyo bintu nabi kubwiye ah ndamubeshyeye ngo niturangiza dukubite n'inki nyirayo ndeba gutyo se wabimbwiye